Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe kaze kuri mwese. Habo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Wowe utangirana natwe ukarinda uyasoza uri umuntu w'umugabo cyane kandi ndabizi neza ko mubikora kubera ko mutwemera natwe tukabemera. Iyo wamaze gukanda subscribe baramaze kuba member ubwo uri mu mwikaye nini cyane. Rwose igerageza kuba buri mwikaye nini cyane y'abamemba bamaze gutinda kuri Rwanda Paparazzi TV. Reka twihute cyane nimuduhizo subscribe vuba na vuba noneho mukande no kunzogera mujye mubasha kutangirana natwe amakuru saa 11 za mu gitondo kugeza saa 4 z'ijoro murimo mwidegembya mwiyumvira amakuru ntacyo bibatwaye. Niba mumaze kubikora jyewe ngiye kwihuta cyane noneho ubundi mbajyane mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru. Tugiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho tugiye ni mu kigo cyitwa NASA. Iki kigo cyitwa NASA abakungu cyangwa abanyabwenge bandi bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiteye barakibwira ngo barashaka gikora ubushakashatsi ku bintu byitwa aliens. Ibi ngibi byitwa aliens uruhande mu mafoto bijya kugaragara nk'abantu bapfuye kera cyangwa nk'utuntu tw'uduskeletoni turi aho ngaho. Ibi ngibi rero impamvu bavuyeyo bakabivuga nuko ngo muri kino gihe utu tuntu twa aliens turimo turaboneka cyane mu kirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi mu bihe by'umwijima. Ibi ngibi rero byahangayikishije cyane Abanyamerika nibwo bavuyeyo babwira NASA kugira ngo ibyinjiremo ibanze bashakishirize kuri kino kiremwa. Ni kiremwa nyabake kibayeho gute, ese ni icyogajuru, ese kiba kinywa amaraso, ese gitunzwe n'iki? Ni ibintu byinshi cyane bavuze. Aka kantu kitwa utu tuntu twitwa aliens twajyaga tutwumva gutyo gutyo ariko kandi harimo abantu bavuga yuko butajya buboneka ariko Abanyamerika benshi bavuze yuko bamaze iminsi barimo baratubona cyane cyane mu majoro ndetse ngo neza neza tumeze nk'abantu. Rero utungutu natwe twabaye ikindi kibazo bavuga bati reka tubishinge NASA niyishobora kuba yabasha guhangana no kumenya iki kinyabuzima n'ikintu ntuge kure ndaje mu kanya noneho ubundi tuyajyemo neza tuyarambure. Reka mbanze mpika aze abataramu banje bose bankurikirana muri aya makuru ndetse batajya basiba kuba bari kumva amakuru yacu. Reka ntangirire mu Busuwisi ahari inshuti yanjye yitwa Itanga Imbabazi Providence ndetse na bene wanyu mubanaho mu rugo muri Suisse tubahaye ikaze. Ndibaza ko ibyo ari byo byose n'abandi bose b'abanyarwanda bakomeza kutwandikira batuye aho muri Suisse turabibona. Namwe witeka bampera umugisha kubera ko mutajya muhema ma kunyereka ko turi kumwe namwe. Yego reka nkomeze njye no mu Burayi mu bindi bice mu Budage mu Buholande ndetse na Poland hose hari umunyarwanda ugenda utwandikira akatubwira ati abari ku makuru yacu natwe tugomba kugutera kamu uko byagenda kose. Komeza ugubwe neza kandi ujye usharinga ayo makuru ku nshuti zawe noneho iyi televiziyo abantu bose babashe bayimenye. Mu Bubiligi no mu Bufaransa habari ya masiku mumeze fresh. Nibizwa niba namwe mwahageze mwamaze gufata amatelefoni yanyu reka noneho mbinjirane muri aya makuru kugira ngo tubanze turebe utudusimba ni tuntu ki. Nanjye ubwanjye simbizi nuko nabonye abantu bo muri Amerika bagiye babisubiraho mu binyamakuru bitandukanye nka New York Times ndetse na Reuters ndetse na The Reasons bagiye basubira kuri bino binyabuzima byitwa aliens bakaba ari byo noneho byabaye ikibazo kugeza ubwo abanyabwenge bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavuyeyo bakasaba yuko iki kigo NASA kigerageza gukora ibishoboka byose kikareba utu tuntu twita aliens ngo ni ibintu ki. Ariko mu yandi makuru mu kinyamakuru New York Times banditse bavugaga yuko izi aliens zimaze imyaka myinshi cyane ahubwo abantu batigeze babasha kuba bashobora kuzitaho ngo cyangwa bazikurikirane ngo cyane cyane ziboneka mu
majoro ziboneka mu majoro ngwizirebye utayirebye neza ngo ubone imeze nk'umuntu babandi baba bakunda kwita ba skeleton baba barapfuye bari ku magufwa cyangwa se rimwe ukabona gafite izindi shusho ariko ntikaba kari kamwe ngo bubari bwinshi cyane ibingibi rero niho niho byakomeje gucanganyikisha abanyamerika b'abanyabwenge nibwo basabye NASA ngo nikore ibishoboka byose nk'ikigo bizera bagerageze barebe iki kinyabuzima nibwoko kikirye iki kibaho gute kivomera hehe kihisha hehe nahagana hehe gicumbika ese kiba mu bantu cyangwa kiba mu bikoko ese kiba mu kirere gitunzwe n'iki ko kiboneka mu masaha y'umwijima byaba ari iki ese ni byaba ari ikintu yenda bavuga washobora kuvuga ngo ni nk'ikiremwa cyaremwe cyangwa umuntu agishiraho ngo kijye kineka muri leta z'umwe za Amerika cyangwa ni ikindi kintu cy'icyombo iyo bavuze icyombo babasa n'abashaka kuvuga yenda nk'ikintu cy'ikoranabuhanga kiba kiri aho ngaho mbega kiba kigenda gishaka amakuru ariko batazi neza aho cyaturutse ni naho rero bavuyeyo basaba NASA kugira ngo ikore ubushakashatsi kuri bino bintu byitwa aliens gusa nanjye ubwanjye nigeze kubyumvaho ariko nta makuru nyayo nshobora kuba nahagarara hano ngo mbeshye abanyarwanda cyangwa abarundi batwumva ngo mbizi ibingi nanjye ni inkuru nabonye ndavuga nti ngomba kuyisangiza abantu bacu buriya hari abantu benshi batwumva babazi ibi bintu twebwe rero tuba dusoma dutambuka harimo nk'ubu tukibivuga hariho uhita umenya aliens ni iki aliens zikora gute aribyo abanyamerika nabo ubwabo ubona byabacanze bakavuga bati reka twitabaze iki kigo cyacu NASA kibanze kigerageze kuba cyashobora kubireba ubwo baganiraga n'umuyobozi wa NASA uyu nguyu bagerageza kumubwira uko ibi bintu biba biteye mu mafoto babibonaga ariko bakabona ari utuntu tumeze nk'utukatuni bakabona ari utuntu nk'utunguta abana bajya bakunda gukoresha bari gukina ariko kandi bagahamya ko bufite ubwenge bwinshi cyane ikindi cya kabiri ngo iyo kabonye ukahuje ijisho n'umuntu uyoberwa aho gaciye ngayo nguko nyirango murabyumva ibiri muri leta z'umwe za Amerika biba ari ibindi bindi n'ibizazane n'ibindi gusa NASA yemeye ko igiye gukora ibishoboka byose ndetse igakora ibishoboka byose ngo mu gihe kitari cya kure mu mwaka utaha izaba yamaze gutahura izi aliens ni bwoko ki ariko kandi ngo nubwo uyu munsi aribwo babihagurukiye izi aliens zimaze igihe kinini cyane mu kirere cya leta z'umwe za Amerika ziberamo kandi ngo abantu bo hambere bose bagiye babivuga ko mu kirere cya leta z'umwe za Amerika habonekamo aliens ariko abantu ntibajye ntibabiha imbaraga cyangwa se ntibanabitekerezeho cyane bakagira ngo yenda ni amakabya nkuru y'ibintu rero kugeza ubu izi aliens ziragaragara cyane mu masaha ya nijoro kandi zikagaragara mu mashusho ajya kumera nk'ay'abantu urundi ruhande ukabona zahindutse niyo mpamvu rero babwiye NASA kugira ngo ibyinjiremo icukumbure imenye niba aka kantu kava amaraso cyangwa niba karya ibihe biryo cyangwa niba karyama gute cyangwa niba buba hehe niba ari ibiremwa byoherejwe ku isi bikaba byaraje ku mugabane dutuyeho nabyo babimenye cyangwa se bikaba ari ibintu abazungu bakoze byicara binekaneka ibindi bihugu ibyo byose umunyamerika w'ubwoba afite ntabwo abushira amacenga abayumva yenda ko ari yaba ari nk'umurusiya cyangwa umushinwa yaba yarohereje aka kantu bita aliens kugira ngo kajye kaneka abanyamerika ari nayo mpamvu bahise basaba NASA kugira ngo ikore ibishoboka byose izabagezeho amakuru vuba cyane bidatinze ngayo nguko ngira ngo murabyumva ibiri kubera ku isi na gahomamunwa gusa natwe tuba duhari nk'abasare kugira ngo dukomeze tuyabagezeho amakuru mujye mukomeze mugumaho uwiteka abahezagire.